Naribeshye, narihenze, ngo inzira izongwa n'abayigendamo bazenga, inzara izashyira inzigo n'inzangano zirenga, ngo umutima watoneka ugatese kuzatoneshwa, kwihangana bitera kunesha, gukora cyane bihesha umugisha, ngo umwana wanzwe niwe ukura, ariko uko akura ntibindeba. Nzimana ingoma na Kristo, nzamukunda kugeza nshaje, ndabizi ni igihe kibitera, naho ubundi nawe arankunda, ni umwanya atabona neza, naho ku mutima mpozaho. Naribeshye, narihenze, naritaye, narihunze, ni impamo nzima sinikunze, aka gatima gatitira katumye ntamenya inzira y'abanzi n'abanyazi, y'abirasi n'abasazi, y'abari beza b'ibirori, bamwe barimbisha umubiri maze bakambura umutima. Naribeshye, narihenze, ngo reka mvuge make atabikeka, reka nihishe ndindire, mbiharire umwanya nimire, nankumbura azavuga. Naribeshye, naribeshye, ngo abantu bose si nk'indyarya, i Kigali bose si ba maraya, warihariye ntiyaba nkabo, dore ko Yehova nawe amukeza, niwe shingiro ry'ubwiza, niwe rugero rw'abeza, hirya ye cyangwa hino yemwe, nta rukundo ruhasangwa, muri we niho rubonwa. Naribeshye, narihenze, ngo ibyishimo biba mu ishyamba cyangwa bikaba mu ishuka, ishuri ringana ubukire, ubujiji buva mu bukene, Mirenge asumbya akavuna guhirwa, haba guhirwa ntihaba guhinga, nimbona iki nzacubya. Naribeshye, narihenze, naritaye, narihunze, ni impamo nzima sinikunze, aka gatima gatitira katumye ntamenya inzira y'abanzi n'abanyazi, y'abirasi n'abasazi, y'abari beza b'ibirori, bamwe barimbisha umubiri maze bakambura umutima. Naribeshye, narihenze, ngo inshuti nyinshi zirakiza, kugira nkeya kirazira, ngo b'amagambo asize umunyu, imitima n'uturimi twabo byuje ibinyagu bijenga ubuki, byose bizira ikinegu. Iyi ndagusa rwose ni iyande yanyoboye kumara busumba ubw'indyanisha murizo. Naribeshye, narihenze, ngo abasamara barishimye, ngo ikibura nuko nifunze, ngo amateka yose avuga ukuri, ngo igihugu kimeze nk'igiti amashami yose afasheho, ariko cyuje amashyiga atatu gusa, ngo hari rimwe ryateka bigashya. Naribeshye, narihenze, naritaye, narihunze, n'impamo nzima sinikunze, aka gatima gatitira katumye ntamenya inzira y'abanzi n'abanyazi, y'abirasi n'abasazi, y'abari beza b'ibirori, bamwe barimbisha umubiri maze bakambura umutima. Sakwe sakwe shaka do. Twubahane sebu shambyitwa n'uwanyibarutse cyangwa se wenda uwangabiye, kandi nanone sindi kadogo, genda ubyita abaswayire bato. Ibyo se nibyo watojwe? Ariko ntacyo, soma. Mu gihe igicumbi gicumbikiye umucyo ncitse n'icyurabo ntiryabona icumbi. Washyenga washyenga, gusa niba koko uri igicumbi kitumurikira, nkomye yombi. Ariko kandi ntiwihende, icuraburindi ntirigira icumbi, rigandagaza mu mugoroba ariko amanywa akarihangara. Kandi si ubwo uvuze ibyo, ukwezi mu ijoro ntukuzi, n'ubuhanga buhambaye duhora twunguka ubutitsa ntibwazuyaza kurirwanya. Ese ahubwo ni njye wibeshye, cyangwa ahubwo narabeshywe mbeshywa cyane n'uwibeshya akitiranya intare n'imbeba, akitiranya ijoro n'amanywa, akiyita igitari ishami, agata icumu agatora atanu, akabadukana icumu n'icondo, akitiranya umukunzi n'umwanzi, akaragira ibiruri intama ziseha? Si njye wibeshye, ni we, nibo.